Mais comment construire la paix sur des fausses communes? Comment construire la paix sans vérité ni réconciliation? Comment construire la paix sans justice ni réparation? Bana Emmanuel Habumuremyi mukomeye cyane nishimiye kukwakira muri studio za La Voix des Grands Lacs, no kuvuga ijwi ry'ibiyaga bigari, kuko nzi ko uri umwe mu bashinze umuryango witwa inshuti za Musenyeri Perraudin, les amis de Monseigneur Perraudin. Hashize iminsi avugwa mu mateka cyangwa se mu makuru y'Abanyarwanda bakunze guhitisha, bamwe bamuvuga neza abandi bamurega ibibazo tudasobanukiwe bamuvuga nabi. Ubwo tukaba twifuje ko waza ukatuganiriza, ukatubwira uko umuzi, ukatubwira uko wamumenye, ukatubwira igihe yaba yaragereye mu Rwanda, ibyo yahakoze, niba imvugo bakunze kumutiza yarazivuze koko, niba ibyo bamurega yaba yarabikoze cyangwa se ahubwo yari umuntu w'Imana wakoreye Abanyarwanda n'u Rwanda imirimo myinshi wagiriye akamaro gakomeye igihugu cyacu. Ubwo rero ndakureka rwose wabanza ukivuga nanone, ukavuga uriwe, noneho ukavuga aho inzira wakurikiye mu buzima bwawe yaguhurije na Musenyeri André Perraudin n'ukuntu umuzi. Reka nguhe ijambo wibwira Abanyarwanda n'abandi bose bumva Ikinyarwanda, ubabwira uriwe. Jean-Marie Vianney, inshuti yacu, tugushimiye ngiye n'abazatwumva ukuntu mbere na mbere mwagize icyo gitekerezo cyiza cyo gushyiraho radiyo. Tugeze mu bihe mbese amaradiyo na za interineti byasakaye, kandi koko bigomba gukoreshwa, ariko bigakoreshwa byubaka, bihuza abantu. Ubwo rero ndabanza nibwire abatwumva. Nitwa Habumuremyi Emmanuel, mwene Kanyarwanda Silveri, nkaba nkomoka muri paruwasi ya Kibangu ahitwa Ikibimba. Navutse mu 1955 ni mu kindi kinyejana, mvukira mu muryango w'Abakristu. Kubyo navuga ku Bakristu, navuga ko ishapule nayigiye ku bibero bya mama. Njya mvuga ngize nke kimwe cya 10 cy'ukwemera kw'ababyeyi banjye, naja mu ijuru n'amaguru nta niriwe nkomanga. Amashuri abanze nayigiye Ijurwe n'Ikibangu muri paruwasi ya Kibangu. Ndakoresha amaparuwasi kuko igihugu cyahindutse ntago mbizi neza. Amashuri abanza nyarangiriza Ishyogwe mu Giporoso. Aho Ishyogwe niho nize igice cya mbere cy'amashuri yisumbuye yitwaga Tronc commun. Igice cya kabiri cy'amashuri yisumbuye nakirangirije muri École Normale y'Izaza, aho nakuye diplome yo kwigisha mu mashuri abanza muri 75. Ku gihe cyacu warangizaga amashuri ugasanga akazi kagutegereje. Ntabwo ari akazi ntabwo ari washakaga akazi, na akazi kagushakaga. Ubwo mu kwezi kwa 9 75 bansabye kwigisha mu ishuri ry'Ijurwe muri paruwasi ya Kibangu. Mpamara imyaka 3 nuko nsubira ku ishuri. Ubwo muri 78 nagiye kwiga muri Institut Catéchétique africain Lumenivite, ahahoze hitwa Ibutare. Iryo shuri ryigagamo cyane cyane abihaye Imana, abafurere n'ababikira,
baturutse mu bihugu bya Zaire y'Uburasirazuba, mu Burundi no mu Rwanda. Abo babaga boherejwe n'imiryango yabo bita congregation, ariko harimo n'abarayiki abakristo basanzwe boherezwaga na za diocese. Nge nize ku izina rya diocese ya Kabgayi, niyo yampaga box 78 nigaga muri ika, aho nakuye diplome mu byerekeye kwigisha no gusobanura iyobokamana, bisobanurira urubyiruko ko mu mashuri yisumbuye. Ndangije aho muri ika ku itariki ya 22 z'ukwa gatandatu 1980, Musenyeri yari yaje mu muhango wo gutanga diplome. Uwo muhango urangiye twahise dutahana, kuko yari inzira yanjye nsubira iwacu Kibango. Uravuga Musenyeri Perodin? Perodin. Tugeze muri Eveshi Kabgayi, Musenyeri Perodin afata akavarisi kanje muje inyuma, dore ko yari n'umusore ushyitse. Ageze ahantu arafungura ati ngiye chambre uzaturamo. Ageze ahandi arafungura ati ngibi biro byawe uzakoreramo. Ubwo isaha yo gusenga yari igeze, tujya muri chapelle, ati uzajya wicara aha, mbese ndetse ahita nampa na brevière. Amasengesho arangiye tujya ku meza, afata icyo bita serviette, ati uzajya wicara aha. Bukeye Musenyeri Perodin ansobanurira imirimo nshinzwe n'abo tuzajya dukorana. Umuyobozi wa diocese yagiraga kandi na n'ubu abafasha bya hafi 4: vicaire general, igisonga cya Musenyeri, econome general, chancelier na secrétaire. Ari wo mwanya yampaye. Arangije arambwira ati kuko wigiye kwigisha ukaba umaze no kubibonera diplome, uyu murimo wa secrétaire uzajya ufatanya no kwigisha iyobokamana mu seminari ntoya ya Saint Léon yari muri metero 200 uvuye kuri Eveshi. Ubwo iyo mirimo ndayibangikanya kugeza muri 88. Ubwo mu kwezi kwa 8 yongeye kuntungura ati ku itariki ya mbere y'ukwa 10 ugomba kuba uri Kinshasa muri faculté catholique de Kinshasa kwiga ibintu bita theologie. Ubwo twabigiye impaka biratinda, ariko nageze aho mbwira umugore n'abana nti nimuhaguruke duhambire dusige byose tugende. Musenyeri Perodin nicyo yaduhitiyemo. Ku icyo gihe 88 navuga ko ntongeye gusubira mu Rwanda uretse kujya mu biruhuko rimwe na rimwe. Ubwo aho muri faculté catholique de Kinshasa mpiga igice cya mbere n'icya kabiri cy'amashuri ya université, mfite bourse ya diocese ya Kabgayi. Ndi mu cyiciro cya gatatu gitangiye muri 1996 nibwo umuriro watangiye kwaka muri Congo. Tugiye kubona dusanga tugeze ahitwa Abidjan ho muri Côte d'Ivoire, aho nakomereje amashuri muri Institut Catholique de l'Afrique de l'Ouest ICAO. Ariko kuko muri 1999 umuriro watangiye gucumbeka muri Côte d'Ivoire, twavuye bigiye guturika duturiza hano i Béziers mu Bufaransa, ari naho ntuye. Ngayo nguko. Ndumva koko waramumenye cyane, mwaramenyanye nako niko navuga. Ubwo turakumenye, tubwire noneho Musenyeri nawe uko muzi, uko wamubonye n'ibyo mumenyeho byose abantu bakeneye kumenya. Urakoze kumbaza icyo kibazo. Uti ni nka wavuze uti Musenyeri Perodin ni muntu ki? Biraruhije kuvuga umuntu nka Musenyeri Perodin, ariko muri make ngiye Habumuremyi Emmanuel sinatinya kuvuga ko Perodin ari imana y'u Rwanda. Perodin André yavukiye mu gace ka Valais mu gihugu cy'Ubusuwisi muri 14. Numva ko ari kera.
ngeze aho muri vale bwa mbere ndetse nagize ngo ngeze iwacu Kiwango. Perodin yahawe ubupadiri kuri 25 z'ukwa gatatu 1939 ari mu muryango w'abapadiri bera twita Père Blanc. Ubwo rero ibitangaje nuko yarakurikiye mukuru we witwa Jean wabaye cyane cyane mu Burundi. Padiri Perodin André, kuko hari Padiri Perodin Jean na Padiri Perodin André. Padiri Perodin André yageze mu Rwanda mu kwa munani mu mwaka w'1950 avuye i Burundi aho yakoraga muri paruwasi. Icyo gihe yaraje kwigisha mu seminari nkuru ya Nyakibanda, ageze aho ndetse aranayiyobora. Icyo gihe iyo seminari nkuru yari ihuriwemo n'abasore bavuye mu burasirazuba bwa Kongo, abavuye i Burundi n'abasore bavuye mu Rwanda. Padiri André Perodin yahawe ubwepiskopi kuri 25 z'ukwa gatatu muri 1956. Icyo gihe yihitiramo kubuhabwa na Musenyeri Aloys Bigirumwami, ndetse biba igitangaza muri Afurika yose kubona umwirabura aha ubwepiskopi umwera. Perodin rero kuva yagera i Kabgayi aje gusimbura Musenyeri Laurent François de Primozi, abamumenye kuva icyo gihe bose bemeza ko yangaga ikintu cyitwa ivangura, ahereye ku ryari hagati y'abapadiri babera n'abapadiri babirabura. Bavuga ko yasanze muri Evêché Kabgayi hari uburiro cyo bita réfectoire bubiri, ubw'abera n'ubw'abirabura. Icyo yakoze cya mbere ngo yahise abihindura bose abashyira muri réfectoire imwe, ahari réfectoire ya kabiri, uburiro bwa kabiri ahagira uruganiriro. Icyo kintu abantu barakimukundiye ndetse cyatangaje benshi, évidemment birumvikana kinarakaza benshi. Musenyeri Perodin rero ni muntu ki? Akenshi ndagenda nkoresha indagihe cyo bita le présent kuko n'ubu turi kumwe. Iyo witegereje uko yabayeho n'ibyo yakoze, wakwemeza ko Musenyeri Perodin ari umuntu w'Imana. Icya mbere, Musenyeri Perodin ni umupadiri, umusaseredoti, mu yandi magambo umwungeri, wo bita le pasteur mu Gifaransa. Intego ye ni iyi ngiyi: urukundo mbere ya byose. Nk'uko Pawulo mutagatifu yabishishikarizaga abakristo bo mu gihe cye mu kinyejana cya mbere, les années 60, ababwira ati icya mbere ikiruta byose ni urukundo. Haba mu masakaramenti, haba mu buzima busanzwe, iyo wahuraga na Perodin wumvaga wahuye n'Imana y'u Rwanda, wumvaga uruhutse, ukumva utuje. Abo yahaye isakaramento ry'ubupadiri, isakaramento ry'ubusaserdoti, iryo gukomezwa cyangwa se irya penitensiya na Eucharistia, baramwibuka. Kandi ntibyaciragaho, yakomezaga kugukurikirana no gukurikira amakuru yawe, yifuza ko aho uri hose, waba umugabo cyangwa umugore uhamye, uhagaze neza. Nk'abatarashoboye cyane cyane kugera ku bupadiri bari babyifuje, bazi ukuntu yabafashije, yabakiraga kandi yabaherekeje. Icyo ni icya mbere. Bisubiremo, Musenyeri Perodin ni umusaseredoti. Icya kabiri ni uko Musenyeri Perodin yari umuntu wiyoroshya cyane, wicisha bugufi.
mbese yabagaho nk'umuturage wo mu misozi yo muri vale, ntabwo yiremerezaga ngo yigire intare yica. Ikindi nuko Musenyeri Pérodin yari umuntu wakira bose, yewe no ku meza yo muri eveshe abenshi hariho ababaga babyinubira. Ikibazo nagize nkigera mu biro bye kwari ugushaka kunashyira gahunda mu kwakira abantu baza bamugana bamushaka. Rimwe njya kumubwira nti Pérodin ngiye gukora porogaramu, ngiye gufata n'ingiyi, nzafata abantu baje mbandike, noneho mbahe rendez-vous ku isaha n'iyi, itariki n'iyi, isaha n'iyi. Yarambwira ati Emmanuel, oya, yubareka bose bazi. Iyo yabaga atari mu nama, Musenyeri Pérodin yabaga yakira abaje kumureba, abakomeye n'aboroheje ndetse n'abandi bababaye cyane. Nguwo Pérodin, umuntu wakira bose. N'abamuvuga nabi abenshi niwe bakesha kubaho, niwe bakesha ubuzima. Musenyeri Pérodin yari umugabo wubaha ubucuti, icyo bita fidelite. Abashoboye kwandikirana nawe, ntavuze abashoboye guhura nawe, cyane cyane muri ibi bihe by'amaga byagwiriye u Rwanda, bazi umukono we n'ukuntu yasubizaga buri baruwa umwandikiye iyo ariyo yose akoresha ikaramu umukono we. Abakomanze kwa Musenyeri Pérodin ntawe yigeze asubiza inyuma, kandi abenshi barabihamya. Musenyeri Pérodin kandi ni umuntu ukunda ukuri n'imigenzereze isobanutse, mbese imigenzereze itatse ubuntu, ihumura ubuntu, ubumuntu. Iyo wamugeraga imbere wagiraga ngo hari urushinge aguteye, yaguteraga ugahita umubwira byose. Uranyumva? Ndakumva rwose nta kibazo. Akagira n'igitsura, ariko yari umugabo ugira igitsura. Kuri we umukristo afite uko yitwara, ntabwo yitwara nk'abandi bose. Niyo mpamvu ivangura iryo ari ryo ryose, gusuzugura cyangwa gutesha agaciro umuntu nkawe, niyo yaba ari umwanzi wawe, Musenyeri Pérodin ntiyabyihanganiraga. Nk'uko atihanganiraga kubona abantu bababaye kubera ubukene cyangwa ibindi bibazo bindi nk'uburwayi. Niyo mpamvu muri eveshe hari n'ibitaro bikomeye, ibitaro by'i Kabgayi. Akaba ariyo mpamvu rero ikibazo cy'imibanire y'Abatutsi n'Abahutu yagikurikiranye kuva ku muzi, kuko yageraga hose. Benshi bavuga ko yari inshuti magara ya Rudahigwa. Agerageza kucyumva, asanga umuti wacyo ari umwe rukumbi. Umuti wacyo yahaye icyo kibazo ni urukundo mu bantu. Urukundo, ariko atari rwa rukundo rwa nkunze wampaye inka, cyangwa nkunze mwene wacu, cyangwa nkunze murumuna wanjye, cyangwa nkunze ababyeyi banjye. Oya, ni urukundo rwa rundi rusa n'urukundo rw'Imana. Imana ikunda abantu. Kuri Pérodin bitabaye ibyo, itabaye iyo nzira y'urukundo mu bantu, u Rwanda bazarutera itabi, cyangwa bene madamu baze kurwituriramo, umenya ari nacyo bashaka. Iyo batugurisha biriya bibunda twirirwa duturitsa, kandi wenda ari umwenda dufata tuzishyura, n'abuzukuruza bacu bakazawishyura byanze bikunze. Ntabwo Musenyeri Pérodin yigeze yihanganira ubusumbane mu bantu, n'itonesha rishingiye ku bwoko, ibara ry'uruhu, idini n'ibindi. Kuri we abantu bose barareshya, kandi bagomba kugira amahirwe amwe
mu guharanira kugira imibereho myiza. Iyi ngingo tuzayigarukaho. Ikindi navuga ni uko Musenyeri Perraudin ari umuntu wakundaga imishinga y'ubwubatsi n'amajyambere. Perraudin yari umwubatsi w'imitima na roho, ariko akaba n'umwubatsi w'aho abantu bahurira mu mibereho yabo ya buri gihe. Muzi amaparuwasi yubatse ntabarika. Ikindi nuko kuri buri paruwasi nshya umushinga we wari kuhashyira ikibeho cyo kwigishirizamo gatigisimu no kwigisha gusoma no kwandika ku bantu bakuru batageze mu ishuri. Kuri paruwasi habaga hari amashuri abanza y'abana, kuko kuri we niyo nzira yo gutuma umuntu abaho neza atera imbere. Ahandi yajyaga hashingaga amashuri makuru, ndetse muzi ko na Universite y'u Rwanda niwe wasabye abapadiri b'abadominikani kuza kuyishinga. Kuri buri paruwasi kandi habaga hari na dispensaire, yewe na centre nutritionnel yo kwigisha ababyeyi gufata neza abana babo. Ikindi nuko Musenyeri Perraudin yari umuntu ukunda gusenga, mbese umuntu w'Imana koko. Urugero natanga ni yuko nuko iyo mwagendanaga mu modoka, dore ko ari we witwaraga nta mushoferi yagiraga, mwagendaga nka kilometero 5, ati tuvuge ishapure. Ubwo ishapure yarangira mugatangira kuganira no kuvuga ibyo hirya no hino. Misaze kubagize amahirwe yo kuzijyamo, zaba iza buri munsi cyangwa izo ku cyumweru no ku minsi mikuru, yabaga yaziteguranye ubuhanga n'ubushishozi bw'umuntu w'Imana. Nabyo wenda tuzajya umwanya wo kubigarukaho. Ikibazo cya gatatu nshaka kuvugaho ni inyandiko ye Super Omnia Caritas. Ndayivugaho gatoya kuko nukuzayiharira umwanya wayo rwose. Iyo nyandiko rero bamwe bayifata nkaho ariyo nyine y'abayazana mu ntambara itumye abatutsi n'abahutu bo mu Rwanda bagiye kumarana. Ubundi abandi bakayifata nk'inyigisho yaguye mu matwi y'intumva, mu matwi y'abantu banangiye umutima. Ndumva ari abaromani bajya bavuga bati udasoma naceceke ntakagire icyo avuga. Mu gifaransa bavuga ngo si tu ne lis pas du verbe lire, tais-toi. Abanyarwanda benshi iyo baruwa bayivuga batarigeze banayisoma. Ndabibasabye rwose, mwe muzumva iki kiganiro, buri wese azashaka iyo baruwa ya Musenyeri Perraudin ayisome. Iyo baruwa Musenyeri Perraudin yanditse mu bihe bitari byiza cyane mu Rwanda, ibintu bya politike yo gushaka yo guharanira ubwigenge. ntucyumvikana. Manuel sinkubona sinkumva sinzi uko bigenze. Wavuga mikoro iracanye
kamera yihorere. ushobora kongera ukomeza rwose ntacyo. kasubiremo wenda abanyarwanda benshi iyo bari ubona imvuduze bayivuga batarigeze banayisoma, niyo mpamvu bashishikariza kuzayisoma mukumva ikivuga, none ubutaha twazayiganiraho. Iyo baruwa yanditse mu gihe gikomeye cyo gushaka ko abanyarwanda babona ubwigenge bakigobotora ingoma y'abakolonize, kandi muri iyo ntambara yo gushaka kwigenga indwara y'amoko ugasanga iteye ubwoba, ugasanga ishaka kuganisha abantu ahatagibwa. Iyo baruwa yanditse ku itariki ya 11 z'ukwa kabiri 1959, ubu hashize imyaka 62. Inshuti ze twashatse kuyegereza abantu bose kuri site ya Les Amis de Monseigneur Perrodin, ushyize muri Google muzayisangaho mu ndimi eshatu: Igifaransa, Kinyarwanda n'Icyongereza, ndetse turateganya no kuyishyira mu rurimi rw'Icyesipanyol. Muzayisanga kuri site https://sinzi mu Kinyarwanda amp-soc.ch. tuzakomeza ubutaha. Mbashimiye kuba mwaduteze amatwi. Murakoze cyane muvandimwe Emmanuel, wavuze ko iyo barwa yanditse mu bihe bikomeye. Wenda mbere yuko utubwira mu magambo arambuye ibikubiyemo, wasobanura ukavuga uti dore impamvu zamuteye kwandika iyo baruwa, niba mwaraganira akabigusobanurira cyangwa se niba ubizi kubera ko wabisomye, abantu bakaba bazi ko noneho ubutaha tuzavuga ibyerekeye nyine iyo baruwa ukayisobanura, ukaba wanayisoma niba atari ndende cyane, ugasobanura ijambo ku rindi, aho bamwe bakeka ko havugitse nabi ukahagorora, kugira ngo n'abakeka ko ari ibarwa gashoza ntambara bayimenye neza, bajye bayifata mu buryo bwiza. Iyo barwa yanditswe ku yihe tariki? Wenda nabonye byanditse hari article nge nabonye birimo nawe wabaye nk'ubivuga, ariko ahanini cyane byatewe n'iki? Yandikiraga abanyarwanda gusa cyangwa yandikiye isi yose? Yandikiye bande? Iyo baruwa titre yayo ko yayise handitse ngo urwandiko Musenyeri Perrodin, umushumba wa vikariyati ya Kabgayi, yandikiye abakristu be ku gisibo cy'umwaka w'1959. yayanditse mu gihe cy'igisibo ku bakristu banumva ibyari byo. Iki gisibo rero ni igihe umukristu cyane cyane umushumba nka Musenyeri Perrodin, umusaserdoti wese, ashishikariza abantu ikintu kimwe: guhindura imibereho, gusubiza agatima inyuma, noneho ukavuga uti iyi nzira ndimo iranganisha habi cyangwa iratuganisha habi. Iyo nyandiko yise urukundo mbere ya byose, mu Kilatini yitwa super omnia caritas. Uyu munsi wenda ndababwira mbese ibyo nakwita ingingo z'ingenzi. Ingingo ya mbere yavuze ati uyu mwaka wa 59 nube umwaka w'urukundo, kuko
yaracengeye arasobanuza asanga abanyarwanda ikintu cyitwa urwangano, ikintu cyitwa kwironda, ikintu cyitwa kuvuga undi nabi, ikintu cyitwa gushaka gupyinagaza undi, ikintu cyitwa gusuzugura uwo mudahuje ubwoko, asanga birenze urugero rwo kwihanganirwa. Aravuga ati uyu mwaka wa 59 gutwara mu kwezi kwa kabiri ube umwaka w'urukundo. Bakristo bana banje nkunda, uko akunda kuvuga. Ubwo asobanura urukundo icyari cyo. Reka mbisome. Bakristo bana banje, uyu mwaka turashaka kubasobanurira iby'umugenzo mwiza, umugenzo uhatse yindi yose, ingenzi mu migenzo, urukundo. Igihe duhawe ubwepiskopi, icyaduteye guhitamo ya nama ya Pawulo mutagatifu yagiraga abakristo b'i Kolose ati urukundo mbere ya byose, nuko twari tuzi neza ko uwo mugenzo mwiza nukurikizwa kigabo kandi ugakurikizwa na bose, ari wo uzaha u Rwanda rwanyu kugubwa neza, ko ari wo uzaha abatuye mu Rwanda bose n'imiryango bavukamo amahoro no kumererwa neza. Ngiyo introduction ye. Arakomeza avuga ati Mungu ni urukundo, Imana ni urukundo. Imana irangwa n'urukundo. Ikidakorewe urukundo ntikiba gihuye na Mungu. Kigiye niko bavugaga. Ntikiba gihuye n'Imana. Nubwo waba warabatijwe, urukundo rubuze, ubukristo buba bubuze. Urukundo rubuze mu miryango, mu bihugu, ntiwakwirwa ushakira amahoro aho ngaho, ntiwakwirwa uhashakira kugubwa neza n'ubutabera by'ukuri. Noneho inyandiko yagizemo ibice bibiri. Ubwo buri gice gifite ingingo nyinshi. Ingingo ya mbere yasobanuye ni iyi ngiyi, urugero Yezu yaduhaye. Ingingo ya kabiri mbese yerekana ukuntu Yezu ari we wenyine washoboye kugaragaza urukundo rwa rundi, mbese urukundo rw'Imana, kuriya yemeye no gupfira abanyabyaha b'igihe cyose, birihe byose kandi bose. Indi ngingo yasobanuye cyane ni itegeko Yezu yaduhaye. Birumvikana rero bakristo bana nkunda ko Yezu amaze kutugenzereza atyo, maze kudupfira, yari afite ububasha bwo kuduha icyo gihe iri tegeko. Ngiye itegeko ryanjye mbahaye, nimukundane ubwanyu uko nabakunze. Arakomeza agira ati bakristo bana banje, twashobora kurangiriza uru rwandiko kuri aya magambo kuko byose biri muri iri tegeko. Mukundane uko nabakunze, mukundane uko Yezu yabakunze, mukundane uko Imana yabakunze kandi bakunda. Arakomeza indi ngingo yo muri gice cya mbere, mbese niyo ngingo arangirijeho, mukundane nk'uko Yezu yabakunze. Bitabaye ibyo, aho ngaho ntago mamuki abakristo. Mu gice cya kabiri, ingingo ya mbere yasobanuye ni iyi ngiyi, urukundo rugomba kuva ku mutima kandi rugashingira kuri Mungu, rugashingira ku Mana. Bisubiremo, urukundo rugomba kuva ku mutima kandi rugashingira ku Mana. Aravuga ati icya mbere tubabwira nuko urukundo rugomba kubanza kuba mu mitima yanyu ya buri wese, mu bitekerezo byanyu, mu bushake bwanyu. Urukundo rugomba kuva ku mutima. Ibyo bibuze ntitwaba dufite uwo mugenzo mwiza.
urukundo rugomba kuba kandi rushingiye kuri Mungu, sabidiri ku Mana. Gukundana ni ugutekereza neza ku bandi no kumenya kububaha no kubaha agaciro, kwibuka ko twese turi ibiremwa bya Mungu tukaba n'abana be. Birumvikana. Ingingo yakurikiyeho yayise urukundo mu mvugo. Iya mbere urukundo mu mutima wa buri wese, ya kabiri urukundo mu mvugo. Ikindi tugomba kwitondera, mugomba kwitondera abana banjye, ni amagambo yanyu, imvugo yanyu. Amagambo meza ashobora kugira neza, mumbabarire, amagambo meza ashobora kugira neza cyane. Ndavuga amagambo y'inama nziza yo gukomeza abandi, kubahoza, amagambo ya kivandimwe, amagambo aha abandi agaciro n'icyubahiro, amagambo y'urukundo. Ariko ntimwibagirwe ko amagambo ashobora kugirira mugenzi wawe nabi ku buryo buteye isoni, nko kuvuga undi nabi, gukwirakwiza ibibi yakoze cyangwa umuhimbiye, gutandukanya abari bashyize hamwe, guteranya abandi, kubabaza undi nkana, kuvuga nabi ibyiza akora, gutesha cyangwa gutesha icyubahiro, kumutesha icyubahiro yari afite. Urukundo mu mitima, urukundo mu mvugo, urukundo mu bikorwa, niyo ngingo ikurikiyeho. Aragira ati, gukunda mugenzi wacu mu mutima no mu magambo ntibihagije, tugomba no kubigaragariza mu bikorwa. Yohani Ntumwa agira ati, umuntu w'umukire cyane, utunze byinshi bya mirenge, ubona umuvandimwe yicwa n'ubutindi, ntamugirira akantu k'impuhwe, yatunga ate urukundo rwa Mungu muri we, mu mutima we? Yohani Mutagatifu aragira ati, twana twanjye, ntidukunde mu magambo no ku rurimi gusa, tugerageze urwo rukundo mu byo dukora no mu migenzereze yacu. Agakomeza, ntabwo mbisoma byose. Ingingo yakurikijeho ni urukundo ntirurobanura. Musenyeri Perraudin aragira ati, ikindi tugira ngo tubumvishe bakristo dukunda, mu bimenyetso biranga urukundo rwa gikirisitu, nuko rugomba kutarobanura. Nta mukristo ukwiye kuvuga undi nubwo yaba umwanzi we ati, uriya simukunda, uriya ndamwanga. Imana ntiyanga ko umuntu akunda abavandimwe kurusha abandi, abo mu rugo rwe kurusha abandi, kurusha rubanda atazi. Ariko ntawe dushobora kwegura ngo tumuce mu rukundo rwacu. Umutima w'umukristo ugomba gusa n'uwa Yezu, ukunda abantu bose, akaba yarabapfiriye ngo abakize bose uko bangana. Arakomeza agira ati, nimwisuzume bakristo, turabibasabye, murebe niba ari uko biri mu Rwanda rwacu. Turabona ko nta kumvikana guhagije ari mu bantu bwabo, ari mu miryango, ndetse no mu bihe, ndetse no mu bice by'abantu bagize uru Rwanda. Ingingo ikurikiyeho aragira ati, ibyo byose, urukundo mu mutima, urukundo ku rurimi, urukundo mu bikorwa, urukundo mu bikorwa, urukundo butarobanura. Ati, ibyo byose tubyerekeze kuko igihugu cyacu kimeze. Ibyo byose ni nkaho ari itara ucanye, noneho ukaritunga ku gihugu uko cyari kimeze icyo gihe muri 1959, pardon. Aragira ati, dusanga mu Rwanda rwacu kimwe no mu bindi bihugu ibice byinshi tuhasanga ibice byinshi by'abantu. Ibyo bice
bituruka hanini ku moko y'abantu, ariko hari n'ibituruka ku zindi mpamvu, nko ku bukire, nko ku mwanya abantu bagira mu butegetsi, nko ku madini. Ati hari abirabura, hari abazungu, hari abarabu, hari abahindi. Mu birabura hari abatutsi, abahutu n'abatwa, ntabwo ari wabihimbye. Hari abakire n'abakene, hari abatunze inka, hari n'abatunzwe n'isuka yabo, hari abacuruzi n'abanyamyuga, hari abagatulika n'abaprotestani, hari abahindi n'abayisilamu, hari rero n'abapagani bakiri benshi cyane, kandi hakaba abategeka, hakaba n'ingabo. Ati muri iki gihe ikivugwa cyane cyane ni iby'amoko y'abanyarwanda ubwabo, ibyo bice by'abaturage cyane cyane, ariko ibyo byerekeye amoko aduhuje tutabyitondeye byatuviramo imidugararo mibi mu Rwanda rwacu. Ati bakristo bo mu Rwanda tubasabye gukurikiza ukuri no kwibuka urukundo rwa kivandimwe rubahuza, kugira ngo Imana iturinde ibyo byago. Aho rero niho yakojeje urutoki ku gisebe cyangwa ku kibyimba. Ingingo ya mbere agira ati koko rero Banyarwanda, mu Rwanda tuhasanga amoko atatu mu baturage atandukanye rwose, nubwo nimwe na rimwe yagiye yivanga biturutse ku gushyingirana. Ntube washobora iteka kwemeza uti uyu ni uwo muri ubu bwoko cyangwa buriya. Uko kudahuza ubwoko kw'Abanyarwanda ni ikintu gisanzwe no mu bindi bihugu, kandi rero nta n'icyo mwabasha kubihinduraho. Mwaravutse musanga ibintu ari uko bimeze. Muri amoko menshi atuye hamwe, nimwemere gutura igihugu kimwe, mugerageze kumvikana no gukundana nk'abavandimwe. Ati imbere ya Mungu amoko yose akwiye icyubahiro n'urukundo ku rugero rumwe. Arakomeza nibirebese sinabisoma byose. Ati mu Rwanda rwacu uko tareshya kw'abaturage guturuka hanini kuko ubukire, ubutegetsi mu gihugu ndetse no mu bucamanza byiganje cyane cyane mu bwoko bumwe bw'abaturage. Ibyo ntibitangiye none, twabirazwe n'u Rwanda ruhise, ariko ibyo byahise nta kamaro gukomeza kubigarukaho no kubijyaho impaka. Ariko birumvikana ko aho u Rwanda rugeze ubu, ubwo butegetsi bw'icyo gihe n'ukubaho k'u Rwanda cyo hambere bitagihuje n'ubutegetsi bwiza igihugu gikeneye. Akomeza agira ati itegeko ry'urukundo rishaka ko amategeko y'igihugu aha abaturage bose mu bice byose uburyo bumwe bwo kujya mbere no kugira ijambo mu byerekeye imikorere y'igihugu cyabo batuyemo. Amategeko yakwimika irobanura akabera akarengera bamwe cyangwa ibice bimwe by'abaturage yabacishije ukubiri n'inyigisho z'ubukristo. Arakomeza agira ati ubukristo bwigisha yuko ubutegetsi mu gihugu bugomba gukorera rusange rw'abaturage bose rutarobanuye, ntibugirire neza gusa agace kamwe k'abaturage. Ubukristo bwigisha yuko umurimo w'ubutegetsi mu gihugu ari uguharanira ko abaturage bose bajya mbere mu by'ubwenge, mu kumererwa neza no mu bukungu ku buryo bushobotse kose. Nicyo ubutegetsi buharanira. Akomeza agira ati Kiliziya ibuza ikintu cyose cyatuma ibice bisubiranamo, ari ibice bishingiye ku bukire,
ari ibishingiye ku moko cyangwa se ku kindi. Arakomeza agira ati kugira ngo rero mu bihe by'amashyaka, agira ati ayo mashyaka ayo ari yo yose mu gihugu abe meza mu mibanire y'abaturage bose, ntagomba gusa guharanira ishyaka buri gace karyo, kuko agomba guharanira yose ibyagirira akamaro bene yo n'abaturage bose. Agira ati nimwumve ukuri muri aya magambo yavuzwe n'umuntu mukuru wa kera wari ufite ibitekerezo bya kigabo, ati nta kamaro k'amategeko adashyigikiwe n'imigenzo myiza. Amategeko, ubutegetsi n'amajyambere mu gutunganya imibereho n'imibanire y'abaturage n'ubuyobozi bw'igihugu ntibizashyikira akamaro tubitezeho nibidafashwa no kujya mbere kw'abaturage mu muco no mu migenzo myiza y'abakristo. Voilà. Urumva ko mu by'ukuri ni inyigisho zubaka umuco mwiza wo gukundana, umuco mwiza wo kureshyeshya abanyarwanda, kuringaniza, cyane cyane abwira ubutegetsi rero nanone twibutse ko mu gihe yanditse u Rwanda rwari rukiyoborwa ahanini n'Ububiligi, nibwo bwari bufite ubutegetsi nyabwo, ariko nanone tutibagiwe ko hari ubwami, hakaba n'umwami wayoboraga igihugu cyacu. Ariko nanone umuntu yavuga ko iyo barwa yari yayandikiye ubutegetsi bwo muri izo nzego zombi. Wenda nuko bamwe bavuze bati arabitubwira ari iki, kuki agomba kwivanga muri politiki. Ariko rero ntabwo twasaba nanone intumwa y'Imana ku isi ngo ntikavuge ukuri, ntikavuge imibereho y'abaturage ya buri munsi. Wenda naho abamukiritika muri iki gihe bashobora kuba bafite icyo bashaka kuvuga. Ubutaha rero ubwo tuzinjira rwose noneho mu mizi y'iyoborwa, tuvuge circonstances z'ibyari mu gihugu cyacu, context, tuvuge muri politike byari byifashe bite, ni kuki yanditse iyoborwa. Ese n'abandi basenyeri icyo gihe nubwo batari benshi mu gihugu cyacu, nabo banditse iki? Byaba bitaniye n'ibyo Musenyeri André Perraudin yanditse. Ikindi cy'amatsiko nagira ngo nkwibarize, niba yarabikubwiye cyangwa se niba nawe ubizi, ufite icyatumye ubimenya, kuko icyo gihe wari ukiri muto, imibanire hagati ya Musenyeri Perraudin na mugenzi we Musenyeri Bigirumwami icyo gihe yari yifashe ite? Barumvikanaga cyangwa bari bashyamiranye mu mateka y'igihugu cyacu? Voilà. Ndabikubwiraho amagambo make cyane kubyerekeye mbese ukuntu kwibaza niba umwepiskopi afite uburenganzira bwo kugira icyo avuga ku butegetsi. We ubwe aragira ati umwepiskopi uri mu mwanya wa kiliziya yagenewe ibihuza abantu na Mungu, ntashinzwe gutegeka cyangwa kwerekana uko ibyo bigomba gutunganywa, ariko umwepiskopi ashinzwe kwibutsa ababibazwa bose, baba abategetsi, baba abayobora amashyaka babikurikirana, agomba kubibutsa bose itegeko ry'urukundo n'ubutabera mu mibanire bigomba kuyobora hose uko Imana ibitegeka. Icyo yavuze kuri ibi ngibi. Ati sinje kubabwira ngo nimukore muti, oya, ariko nshinzwe kwibibutsa yuko ibyo mukora byose umutegetsi w'urwego uriho rwose, nawe muntu uyobora ishyaka mu rwego urimo rwose, ngushinzwe kwibutsa yuko byose ugomba kubikorana urukundo, bitabaye ibyo muragana habi, nkaho yabivuze atyo.
bitabaye ibyo muragana habi cyangwa muraganisha igihugu mu nyenga. Ikindi rero uti Herode na Bigirumwami bari babanye bati, Herode uzi ko yishyize mu maboko ya Bigirumwami comme son parrain. Iyi baruwa rero Bigirumwami nawe yahise yandika indi asaba abakristo bo muri diocese ye, buriya kandi dukura ko wari muri diocese wo muri diocese ya Nyundo. Uzi ko diocese ya Kabgayi yafataga hafi no fudiziye z'igihugu. Inkeka ko diocese ya Nyundo yari Gisenyi ya kera na prefecture ya Kibuye na Cyangugu, buriya muri na Cyangugu nibyo yari Gisenyi kuko niho hari niho Musenyeri Bigirumwami yatuye, no hari siège ya diocese ya Nyundo, n'ubu niho iri, hakaba na Kibuye na Cyangugu. Voilà, wumve neza rero ahandi hose yari vikariyati, yari byose yari vikariyati ya Kabgayi. Urabyumva? Kuzava Butare hasi Mugombwa ukazagera Ikibungo mu za Butama ukazajya mu Ruhengeri za Kidaho, aho hose hari vikariyati ya Kabgayi. Ubundi rero Herode na Musenyeri na Bigirumwami jisoma muri ibi bihe bikomeye cyane banditse byinshi. Utaha wenda nzababwira bimwe mu byo Musenyeri Bigirumwami nawe yanditse, ashishikariza d'abord abakristo bose bo muri diocese abashishikariza gusoma iyo baruwa n'abapadiri gusomera abakristo iyo baruwa, hanyuma nawe ashyiraho ake, ariko bose bagamije kwirinda yuko rwose ibyabaye byaba, bashishikariza abantu guhindura imitima yabo bakaba abantu barangwa n'urukundo mbere ya byose, ibindi byose bituganisha mu nyenga. Murakoze cyane muvandimwe Emmanuel Habumuremyi. Urukundo mbere ya byose nibyo urangirijeho, kandi koko ni inyigisho nziza. Nizere ko abakurikira ibiganiro by'ijwi ry'ibiyaga bigari bagikunze ikiganiro uduhaye, kandi bakaba mu by'ukuri bateye amerwe, bateye amatsiko, ku buryo igice cya kabiri twizere ko kizasubiza ibibazo byose bibaza, ari abasanzwe bamuvugaho wenda ibitari byo cyangwa se ibiri byo, hari n'abandi batamuzi badasanzwe bamuzi, bakazagira occasion yo kwiyumvira umuntu wamumenye, umuntu bakoranye, nubwo ushobora kuba waratangiye gukorana nawe amaze imyaka myinshi ari umushumba wa diocese, ariko waramumenye, wari ufite nawe amatsiko yo kumenya uwo ari we, wabonye ibikorwa yagiye akora. Uzatubwira n'ibyo bikorwa, batubwiye kubaka amashuri, batubwiye kubaka ubuvuriro, watubwiye byinshi. Icyo gihe mu gice cya kabiri mbese tukaba twizeye ko abakurikira ibiganiro bazaba bamuzi noneho by'ukuri, n'abajya impaka ku nyigisho yakoze, abajya impaka bavuga bati yakoranye n'ubutegetsi cyane muri Repubulika ya mbere, ari mu bazanye na revolution, abo yashimishije baramushima, ababangamiwe na revolution bakamugaya cyangwa bakabimwangira. Byose tuzabigarukaho kugira ngo mbese tunamenye mu by'ukuri icyo umuryango wanyu inshuti za Musenyeri Perode ugamije, icyo ushaka kugeraho. Burya koko ntabwo umuntu ahaguruka mu gitondo ngo ngiye gushyiraho umuryango runaka, ishyirahamwe runaka, aba afite impamvu, aba afite aho aganisha. Bizarusha tumenyaho neza kurusha inshingano n'amahame y'uwo muryango wanyu. Nkaba nongeye kugushimira kuba waje kutuganiriza, waje gusobanura ibyo uzi byose kuri Musenyeri Perode. Ubwo rero nkwifurije weekend nziza, nkwifurije iminsi myiza. Nanjye rwose nkwifurije igisibo cyiza. Mbese iyi minsi y'igisibo kuri twebwe twari dufatanyije iki kiganiro no kuba twumva, iyi minsi y'igisibo kimara iminsi 40, izatubere iminsi
yo kwibaza cyane cyane abakristu n'abandi bose n'abantu b'umutima mwiza bose, bibe igihe cyo kwibaza aho twavuye n'aho tugana, niba urukundo rutabaye intego yacu ya buri wese. Amahoro n'urukundo mbere ya byose nicyo ndangije bifuriza. Murakoze cyane muvandimwe Emmanuel. Audio Jungle. Mais comment construire la paix sur des fausses communes? Comment construire la paix sans vérité ni réconciliation? Comment construire la paix sans justice ni réparation?